Kigali Eye. Nizere ko umeze neza abakurikiye itangazamakuru cyangwa se televiziyo Kigali Eye. Uyu munsi twazengurutse imisozi, twagiye ibibaya, tubafite iki ku munsi wa none? Tubafitiye umusore ewana ibigango drip za danje man, umuntu uri guhanza amaso kano kanya mbaze ikintu ari gutekereza. Nizere ko ari gutekereza nk'ibyo ntari gutekereza. Ewana, nakoze urugendo rurerure kugira ngo mpure n'uyu musore kuva mu gitondo duhe ku isaha ya saa 11. Ngiye bavugisha ninde? Antonio King, Sisi, Badman, Mr. Mbongo. Uyu munsi rero ndi kumwe n'umuntu ko mu murebe imbere yanyu. Uhere ku maguru, zamuke neza ku ntoki, uzamuke mu gatuza paka ku mutwe. AG. Urangoma kabisa. Jimeno ni kukubita amaso. Ibyo mubona nanjye nibyo mbona. Kusenge nomi we niba na uri ariko uri kubibona je cyo wangomye nikubona mbese nza uhahira gusa ntabwo nshatse kuhamamariza bazadushake. Ijisho rya Kigali rimuritse ku musore nk'uko mubireba ni mukuru arivuga atangira wivuga abibwira abukurikiye abe n'abakurikiye Kigali ITV. Kimizigo kimizigo zinkiye mu ruziga mvuguziga mu cyibirenze cyo bonesha imponi za tega kunta nta kujenjika hasikeje rubumbona na jenje reka mbikore bikome ama mfite kuri roho abasuka bapfera bapfeka mpati neje imihigo yabo nite yahuzo imponi hiri gihe ntibabizi nta ubizi ko naje mu byahishwe the first gang muri iyi game sinusa sipowa muri iyi game nkina ndiringa fata nca kumfungo vuba abavuga ni mupowe kugira abandira ntabizi ni mutimpizi ko mwikubure muri ako gatsiko kivuzi vuzi yutriye mwijima sinkangwa ni mitego yanyu muri nyuma cyane. Yo man aka tax bakonte okay niyo mazina yanjye okay wajya kuri YouTube yanjye ukandikaho bakonte okay ubu ibihangano byanjye wabibona kabisa abafanizi banjye bankurikira bose kabisa reka tubasuze tubabwira ati peace and love kabisa jamani ki kunjyana y'umujinyi urarenze hari umuntu wakubabaje cyane cyane bwa mbere ufite imizigo uyo gushaka amafaranga ariko nk'uko mbibona abantu nubwo yashaka bana yabona kabisa yo yankomye ji yo bro yo bro nyine ubuzima nyine ni abari hasi byacyari abari kwiringa fresh nyine kugira ngo bashe kwiyubaka mani nyine isi nyine abari hatari mani impamvu nyine vibe hari amba mvuga ngo mfite imizigo wallahi ari igihe ukora ibintu bikajyari ariko bikaba biri ahantu nyine kweri bitabasha kuba bigihagaragara ariko bikaba bihari ndetse ugakora n'ibishoboka kugira ngo bibashe kugera kure ya man nta bintu nyine byo gucika intege kabisa nubwo nyine imizigo ibizingiye mu ruziga wallahi nyine kabisa no gukavaringa umuntu agashyiramo nyine imbaraga byatari kugira ngo abashe kureba ko iki kibuga yagifata bro music iyo muri industry man wallahi kugira ngo ugaragare bisaba imbaraga nyinshi brother noneho iyo buri kimwe cyose ari wowe ntabwo biba byoroshye byo taxi aka taxi man uko biri kose ufite kimera acyari n'umusore mutoya nize ufite n'imizigo nk'uko bivuga ariko izingiye imizigo rero ikuremo gikuremo cyane ku ijisho rya Kigali ryakugezeho none aha ngaha si byose ufite indirimbo zingahe taxi? Mfite indirimbo zigezeho mu munani. Indirimbo umunani umaze gukorera amashusho indirimbo zingahe? Indirimbo esheshatu. Uri mu kazi kabisa wadukubitaho kandi gapera ku yindi ngoma nshyashya yindi? Indi ngoma mfite bayita sinyo wita. Okay, ikambatemo narebe. Okay.
Signorita, mami masita, sinatinyuka guca ku rugo kuko nzi kuhola hangova z'imiriro. Uyu muriro ndawupfusha fo kuko ndi kizimya muriro singo mkubu konche puri konche ni faya. Sinagupfushiriza, wantwaye roho impavu sinkizikanta ntacyo ngushinza. Gahunta ni kuma hahaha, sinakwitesha kugutana tesekala kuko uyu muto sunkoma mami malayika ukusa ni hatabi. Wallahi sinahatangwa kuri ginzi niganisha ino ni hatabi. Umukobwa uwo mutuso nizere ko babyumvishe neza badukurikiye kuri iki kiganiro. Umukobwa uramufite se aka kanya bimeze bite muri kumwe cyangwa bimeze bite muri aho ngaho muri uwo murongo ni story cyangwa ni uko wiyandikiye gutyo byo gutambuka byo kurishisha? Eh ni ya mirongo nyine kabisa. Mu mirongo iza ugitekereza kiba cyaje gutyo. Eh kabisa. Agari true. Agari true nare bituma. Akela. Yeah. Yeah. Ewana, teka umaze gukora indirimbo 8 nk'uko wabitubwiye. Basi wa tunyuriramo amazina yazo naho twazisanga. Eh okay nk'uko nayo babwiye nyine platform zanje wandika Bakonde kuri YouTube wajya kuri Instagram wajya kuri Facebook imbuga zose TikTok hose ujya ukandika Bakonde witubona ibintu byanjye byose kabisa. Indirimbo hariyo bita Neva, hariyo bita Dusenge, hariyo bita Ntwike, hariyo bita Bombe, akaba hari niyo bita mu rukundo, hariyo bita Kwisonga. Uragahora Kwisonga. Okay, nayo ikoze indirimbo y'amatora. Hariyo bita Bombo. Hari Signorita. Mani zigiye ziriho kabisa ni nyinshi. Okay, umuntu ukurikiye rero tagisi kuri Kigali ITV ajye gushaka ibiganiro bye kuri channel yiwe, ajye kureba indirimbo ze, ibikorwa bye. Ewana uri umusore, iyo mizingo yawe izingagiye mu kiziga man, nizamuke ji. Kabisa nifuriza kabisa. Okay, thank you brother. Okay, nicyo nabasaba nyine abanyarwanda, okay, mukomeze mudushyigikire kuko iyo dukoze ibintu mukabikunda cyangwa se mukadufasha nyine mukabireba, okay, biradufasha biduha izindi mparaga kugira ngo tubazanire ibintu biri hejuru. Okay, nyine muratumotiva nimwe byo mutuma dukomeza gukora, mukomeze mudushyigikire nyine iyo mizingo nyine iri muzingiye mu ruziga kabisa, muyirebe muyifate kabisa. Nicyo ndi kubasaba nyine mukomeze, nizere ko bakumvishe fresh. Mumusharinge umuntu kire bakunde kano kanya ari kwibaza cyangwa wambaye ubwa mbere na mbere kuko nibyo bari kureba amafaranga ushora mu muziki ku cyangwe taxi. Yeah, mu buzima bwa buri munsi taxi abaye wati. Okay, mu buzima umunsi wawe ugenda ute kuva mu gitondo kujya nimugoroba? Okay, mu buzima bwanjye nkunda akazi. Nkunda akazi, nkunda gukora. Ko gukora nibyo bituma umuntu agera ku bintu byose bishoboke. Ewa akazi nyine buriya akazi niko ka mbere tu. Yeah, Bakonde ko biri uri umukozi tu, ushobora kuba uri umukozi nubwo w'imyamakuru abadukurikiye fresh nkuko bikwiriye. Okay Bakonde, wakuriye hehe, wazamutse ute kugeza aho ugeze ubu? Okay, nakuriye urebye ni mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Kamonyi no mvuka. Okay, nakuze nyine ndi umusore ukunda umuziki ariko nyine nkura bigoranye mu bintu byose nakuze ni papa nyine buri kintu cyose yari njyewe. Ubwo rero nyine kabisa nuko nguko bimeze. Nakuze nkunda umuziki, naranavugaga nkarapa ibintu byose nyine byabaga bi umuziki nakuze numva ndi mu maraso kabisa, ntabwo ari ibintu nishakamo. Ewa nukureba ntabwo yavuga ngo uri umuririmbyi mana, si byose ahita amenya neza kuri umuraperi. Kukureba byonyine yewe mpita niha ikintu ukora umuraperi kabisa. Aho inyuma uteganyirije icy'abahanzi na sorry
abafana babo ingoma nshyashya hari ukuntu uri gupanga ibishyashya kubashyira hanze urabona sinzi ibyo uri gutegura muri ino minsi ariko ntabwo waba wicaye gutya ndimo ndabategurira ama video aryoshye hari indirimbo bita bita bombo bombo ndashaka kwishyira hanze video no kuri YouTube iriho ariko ndashaka kwishyira hanze abakorera video imeze neza mukomeze mujye kuri channel yanjye mwandike bakonde mukomeze muzirebe zose n'indirimbo nziza zifite message kandi indirimbo zifite injyana iryoshye zirimo ubutumwa ndabasaba nyine akabisa abafana banjye bagiye banyereka ko turi kumwe kabisa mbabwira ati peace and love kandi nyagasana abamera umugisha mukomeze mu nkurikirane nanjye mbazanira ibintu biri kuri ibintu bimeze fresh aywa nawe nicheke kabisa taxi kamonyi ewana umuraperi umusore kandi ubashije taxi muri hip hop nyarwanda ninde muhanzi ninde muhanzi ureba ukavuga ati ewana uyuwe kabisa ararenze muhanzi kabisa uri ku ngoma kabisa Bulldog Buddha cha Buddha kabisa respect nyine musaza buri arashoboye wallahi tum Buddha ngondi mirapire ye kabisa n'imyandikire byatari uti Buddha ewa Buddha kabisa no musaza tu uyu nta numuntu nkeka ko utamuzi Buddha umufanya ahugiriye mu muziki cyangwa wakoze umufana amukunda Buddha nyiri nyiri moto yanye nakunze kumva indirimbo z'abari yaba Tuff Gang arimo ba Pifra bari abasaza ba Green ba Fireman bari aba G kabisa nakuze nkunda umuziki wabo mirapire yabo kabisa ndayikunda byatari ariko buriya Buddha nakuze kabisa mukurikirana fo oki Buddha aragukoma Buddha gangsta. Yeah. Ewan, urawe kabisa utamufana sinza hari. Ibyo ya Buddha reka tubiveho. Umuririmbyi muri rusange. Igire mu baririmbyi mu buzima busanzwe cyangwa uri umufana wande cyangwa ugiye kuririmba waririmba muri style yanjye. Cyangwa warebera kuri nde mu byo akoramo bukagukoma ninde mu hanzu uririmba. Bro mu Rwanda abasene barimo benshi babizi pe barimo benshi babikurikirana cyane aho rwose cyagorana kuko naba nsinzwe kuko ni benshi hari igitangaza hari ba Chrisizi hari abapeti bari kuzamuka bafite talent man kabisa ubafanira rimwe cyo ubafanira rimwe kabisa none ko tuzi neza ko muri hip hop cyangwa ukivuga hip hop kivuga umuraperi ko twita twumva ibiyobyabwenge kuki icyo kintu gisatira abaraperi cyane ni iyihe mpamvu bivuga wiki buriya buri muntu wese agira uko yumva ibintu cyangwa agira uko atwara ibintu bye ariko njyewe nta gikoresho na kimwe mfata yego wenda rika nayinywa rikeri cyangwa se wenda n'icupa narifata nta kibazo ariko ikintu kijyanye n'ikiyobyabwenge wapi kabisa meze fresh ngiye online nago nikora nago nitwika wapi tu akonya numva makuru kwa hantu havi mirongo muri hip hop ari kubera mwotsi uyikura muri bika gusa nje ni ibintu biri mu maraso brother nje ni ibintu biri mu maraso aho twahurira hose wanshira kuri stage aho si ngombwa wamfata mbyutse wamfata nkangutse nge nacyo nkuye ikinyarwanda vibe ndazorana bro Obutagisi, uni tagisi rero babwira neza ko adakoresha ikiyobyabwenge na kimwe kandi ari umuraperi kandi ubirebye neza kuko birashoboka murebye igihagararo avuga cyangwa aba yibereyeho ni umusore utuje nizere neza ko mugiye kumukurikirana guhera none kugeza paka teka urumva tagisi none ahangaha uri gukora umuziki hip hop bibaye ngombwa ko uhagari ku muziki wakerekera mu buhe buzima wawe ujya gukora iki muziki
bibaye ngombwa ko muhagarika nje ndu umukozi nkuko nabikubwiye nkunda kazi nkunda gucuruza nkunda kazi nkunda business nabikora kabisa nagenda ngakora business kandi bikagenda neza tags ati yakigera mu bucuruzi tags ni gake uzumva umuraperi ari mu bintu by'umupira ugira umwanya wo kureba match bro na ntago njye ngira umwanya wo kureba match bro nabo mwese igihe kinini cyanjye mba ndi mu kazi kabisa yohana iyo uri mu bizi muraperi kugira ngo uzamenye n'umuraperi ufana iyo kipe y'inyuma ya gospel kareka no muri karitsiye kandi ubu na wageze ushote n'akarere mu bwa bro wapi kabisa ntago nakubeshye ntabwo nabeshya abanyarwanda okay tags twigarukire ku muziki mu buzima busanzwe watubwiye byinshi ariko se ni iki wabwira abafana wawe muri rusange ni iki uteganyirije abafana wawe ni iki nyine bakwitegaho iki none ahangaha ikintu bagomba kunyitegaho ni ukuzana impinduka tugakora umuziki ufite message umuziki kabisa uri munyarwanda wese yumva nuri hakurya dukora umuziki urenga imipaka wallahi umuziki umeze neza kandi okay talent zirahari turazifite kandi turashoboye ikintu tubasaba abafana okay ni ugudukurikira bakajya ku mbuga zacu ibintu byacu bakabireba bakabisharinga okay ibyo ndakeka nibiba kabisa ibintu byose tugomba kubibaha kugiye kandi bimeze neza ewana umufana ni inkingi ya mwamba umufana ewana ni utuma ukora akazi ka buri munsi natwe twese tubeshejweho n'abadukurikira cyangwa se abafana Jacques nawe arabwira abafana we ati mujye ku rubuga mu mukurikirane mu muhe motivation ama comment biki byose mukurikirane taxi msharing indirimbo ze ibitaramo mu mutumire nguyu no musore yiteguye gukora ibirenzeho yite gukora byinshi imiziki afite niya za sohora ewa ukurikiye Kigali ITV nizere neza ko iyi message yamugezeho na gende no kuri cano tax bakunde Olivier akore sabu nkuko bisanzwe sharing umuziki wawe ubunde gutenga mu bitugu tax ya twavuze byinshi niyo bagirwa kukubaza akantu gatoya ewa tax kano kanya ugize nk'amahirwe cyangwa se sinamahirwe na karonda ko gukorana n'umuhanzi indirimbo mu Rwanda wakorana nande ya nkuko nabikubwiye nyine okay Bulldog kabisa club yanjye nayo numva yabiryoshye kuko abenshi na benshi bajya bambwira ndapfa nkawe sa nyine wallahi nyine uramusaza ndamwemera tu uti Bulldog ewa Bulldog mana nanjye zabimfashemo zabahuze Bulldog wakorana wakapera kandi Bulldog mu bishoboka byose Bulldog ntago ari umuntu ugora generation nshyashya ndizeye neza ko nabona message yawe ashobora kuzayakira taxi Bulldog ya message isengere nyine igere kure tumbagire yeah okay taxi uti taxi ni kamonyi taxi akora bya buri munsi taxi kongera abafana bawe bakubita amagapera cyangwa ibyo bateganyirije abantu basezerana n'ubu bateganyirije n'ibyo ushaka kubabwira muri rusange bakurikiye Kigali ITV okay icyo nakomeza kubasaba ko bakomeza kujya kuri YouTube bakajya kuri Instagram yanjye bakajya kuri TikTok yose bakankurikira ni Bakonde nayo babwiye platform tugakomeza tugakora ibintu byacu bimeze neza tukimanukira babiri abadushyigikira kabisa ndabashimiye nyine kuba baduhaye umwanya badukurikiye okay bisanzuye kabisa
akira n'umufana ategereje kumva kagoma ko kumufungiraho kano kanya rero taxi ya okay reka mbatemo akaririmbo kibita bakita bompo bombo bompo urukunta ngo kunta rwose nka bompo pepe papatita nompere kihompo ntibakisisi shori zinteri misonga ntibakisisi nika sikutera gukwama mami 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 my love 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 yeah okay nako nako gashyashya mbafitiye ngiye kubasora video yako ariko ugiye no kuri YouTube yanjye nawe wayisangaho kabisa ukibombo okay ewana ijisho rya Kigali byari ryamuritse kuri taxi twambutse nkuko nabibabwiye twari twibereye Kamonyi taxi Kamonyi ijisho rya Kigali risubiye Kigali rizanagaruka no gushaka abandi bahanzi bakizamuka muri rusange ewana ndabashimiye mukore subscribe kuri Kigali ITV sharing ama video hariho ama video menshi cyane nimero urasanga hasi muri comment ufite ikibazo cyangwa inyunganizi ugomba kwita uyihamagara inkuru shyashya ushaka kudutangariza uduhamagara tukugeraho mu buryo bwihuse cyane murakoze Antonio King CCA nk'ibisanzwe.